Umugabo udasenga aba mu butware bwa Satani, kandi amugira inama. Satani azakugira inama akoresheje ba bandi bagukomera amashyi. Sireyi kwina araza akagukomera amashyi, akakubwira ukuntu uri umugabo w'igitangaza, ukuntu atarabona umugabo umeze nk'aba, ataragira gute. Ati ntubona umugore hubu. Nta shoreke ikunda umugabo, iramurya. Uzi icyo bita customer care? Customer care ntabwo ari ugukunda abakiriya, ni ukwikunda ukabitaho kugira ngo ubakuremo kashi. Sireyi kwini ntabwo abagukunda, abakunda kashi zawe. Kuki se batajya ku bakene ngo ko ari beza cyane ngo bajye bafasha n'abahipfone za kajege n'abandi? Natwe twibera mu makaritsiye amwe nawe. Bari babona Sireyi kwini uvugana n'umuntu ugenda n'amaguru hano ku mwana, ko ari umwana mwiza, se kuki atamukorera customer care ngo nawe amwiteho? Icyo akunda ni ikashi ufite, ntibazakubeshya. Muri rero urabona ngo wanyitaho kuruta umugore wanjye, uburyo uzakwitaho cyane ni umugore wako niwe uzakuririra wapfuye. Sireyi kwini iyo wapfuye hari n'igihe dayari atarindira kupfa. Wowe uri Yohani utanga y'imodoka, undi akaba ari Petero wishyura inzu, undi akaba ari Mariko urihirira abana, akajya akora akazi ko kubacanganya gusa nk'ucanga amakarita. Hasigaye mwebwe mugakomeza mukikora ko muri ibitangaza uyu mujyi wa kanuye amaso.